kuvuga amagambo ari ku mutima wawe ubwira umukunzi wawe. Karibu papa. wakoze ibikomeye bihambaye mu gihe gikwiriye birasohora niyo mpamvu ntazahwema kukuririmba urahambaye uri Imana we isohoza amasezerano iyo birasohora urahambaye Trezoro murabizi ko ari umuriri ariko mutwaye umukwe mwiza ba mukuzi kuririmbira Imana. Arakoze cyane. Mwaye Sara nawe arya ba muri Gisubizo muri Amerika. Aha, karibu Sara nawe ico mwuka aguha gukorera Trezoro. Ndagira ngo hariya mutinde hariya mama gume werekere hariya ndi werekere iriya werekere hano. Urebe hano murebe kuri kamera. Sara urukundo rwagutwaye. Karibu cyane. Hi. The Bible says, he who finds a wife finds a good thing and obtains a favor from God. Well, congratulations. You hit the jackpot. I promise to be the best thing in your life. I promise to be your answered prayers as you are mine. I promise to love, honor, and respect, cherish you. I promise to love what's yours and as mine. I promise to love, respect, and love your family and friends. I promise to support you in whatever way possible in your dreams. Oh, how I love you, my treasure, my man, my husband, my love, my world, my everything, my one and all. I love loving you. Washoshe? Ibintu biri mu Icyongereza n'Ikinyarwanda imvange murabona ni sawa cyane. Aha, arakoze cyane Sara. Ibintu byiza cyane. Reka babahe indahiro. Kinyarwanda nta kibazo baramusomera. Hajya we ndi wize primaire hano. Wowe urasoma wozo musoma iwasubiremwo muri microphone. Muheza gusomere azosubira muri microphone. Nta ngorane turaza kubikora uko nyine. Aha Trezor karibu. Njyewe Nkundiyaremye Trezor nguhisemo wowe Mutoni Sara ngo mbere umugore w'isezerano imbere y'Imana n'imbere y'itorero ryayo. Gusezeranije ko nzagukunda, ko nzakubaha kandi nkubahishe muri byose. Turwaye cyangwa turi bazima, dukenye cyangwa dukize, ndemeza ko tuzabana karamata, ko nta kizadutandukanya kinturutseho. Imana imfashe kuzasoza indahiro yayo. Amen. Amen. Aha. Uragerageza mama? Sawa. Twagiye. Jewe Mutoni Sara nguhisemo wowe Nkundiyaremye Trezor. Witonde. Gahoro kugira ngo bikore neza. Twagiye mama. Ko umbere umugabo w'isezerano imbere y'Imana n'imbere y'itorero ryayo. Gusezeranije ko nzagukunda, ko nzakubaha kandi nzakubahisha muri byose.
turwaye cyangwa turi bazima, dukenye cyangwa dukize, ndemeza ko tuzabana karamata, ko ntakizadutandukanya kinturitseho. Imana imfashe kuzasohoza iyi ndahiro. Uyu wacu ni nkaho afite ijwi ryiza cyane, niwe wa mbere. Aha,
ndagira ngo murabisinyira hariya hari ayo makuru yose musomye murayasinyira.
Ende kukaza
urakoze cyane. Ndabona ndagira ngo sabe umuryango wa Trésor babahe mikrofone mukuru cyangwa batoranyije babaze ko bakoye bageze mu butegetsi bwite bwa leta, wivugira imbere ya bose. Karibu sana. Murakoze. Umuryango wa Trésor twakoze ibisabwa byose, banyuze mu butegetsi bwite bwa leta, ndetse twaranasabye turakwa uko biteganywa n'umuco wacu. Imana ibahe umugisha. Amen. Muryango wa Sara, inkwano mwarazibonye, eka babihamye. Murakoze. Murakoze. Umuryango wa Mutoni Sara, inkwano twarazibonye, nta kibazo dufite rwose, kandi mwarazishimye, kandi twarazishimye. Nziza cyane. Murakoze cyane. Ngo baduhanguye komeza imihango yacu. Reka nsabe Sara mpere marene ako kantu urakamuha igihe nkubwirira, sibyo? Ego. Hanyuma Trésor mwigire hino gato. Naho murakoze. Murebane, mwerekerane. Ndagira ngo murebe, hanyuma mukure hakuka iyo rido iri imbere ye, uyikureho. Nusanga ari Sara wakunze umuryango wabo, uramuhobera cyangwa urakora ikindi kintu kigaragaza ko ari we. Kandi nusanga atari we, turabwira umuryango wo kwa Sara urahari, uze kutuzanira Sara. Karibu papa. Iwe Sara niwe cyangwa ni murumuna we? Niwe cyangwa ni mubyara we? Niwe abonye ari we? Ngabo murebe neza. Ni wa muhungu w'Igoma. Urakoze cyane. Ngo niwe n'umuhungu w'i Kigali, niwe kabisa. Hanyuma ndagira ngo pare ufite impeta uzibahe. Hanyuma umuntu afata urwo yambika mugenzi we, undi afata urwo yambika mugenzi we. Reka nsabe Trésor ufate urwo wambika mugenzi wawe. Hanyuma Trésor ugiye kwa
cyane murebe kuri kamera, zamura ukuboko Sara, murebere hariya, ejo bundi muzoshira kuri stati muri anniversaire. Ugiye kuvuga amagambo ari ku